Ikaze nshuti z'akadasohoka, ndabakiriye hano ku muyoboro wanyu, nkaba ngiye kubagezaho incamake z'amakuru ngiye kubagezaho. Dutangire n'umujenerali bita Kagiri. Uyu mujenerali akaba yarayoboye umutwe wa FDLR w'inyeshyamba ukora iterabwoba muri Congo, ukaba warakoze na jenoside mu Rwanda. Uyu mutwe w'iterabwoba mu minsi ishize mikeya, aho bagabye ibitero kuri M23 mu duce yari yagiye ifata, nibwo uyu mujenerali bita Kagiri bamaze kumurasa isasu ryo mu bitugu no mu nda. Nyuma yaho yaje kujyanwa mu bitaro bya Masisi, ahabwa ubutabazi bw'ibanze, ariko birangiye byanze binaniranye, aho nyuma yaho yaje koherezwa ku bitaro bikuru biri mu gace ka Goma bita East, aho yatelefonnye abaganga bakamubwira ko badakeneye kujya kuzana umurwayi, ahubwo umurwayi agomba kubasanga ku bitaro. Uyu mujenerali, kubera ko ntabwo akorera leta, nubwo leta ya Congo ifasha iyi mitwe y'iterabwoba nka FDLR ngo izaze gutera u Rwanda irufate, icyo Congo ikora ni ukubaha intwaro gusa, ibindi gupfa, kuraswa, izindi ndwara zose, ibyo ntabwo bibareba. Uyu mugabo bita Kagiri bivugwa ko yariye inka nyinshi z'Abanyakongo, nyinshi cyane zishoboka, ahabwa amafaranga y'imfashanyo kugira ngo atangize urugamba atsinde. Intwaro zose, iyo batatse M23, birangira M23 ibakubise inshuro zirenga imwe nyinshi cyane, bakabaka intwaro bagataha gutyo, abandi bagapfa. Icyo nababwira ikindi, aho mu gace ka Bukombo M23 yarahafashe. M23 yarahafashe, baje kuhatera ba FDLR batabizi. M23 yabatanze kubabona ikoresheje ikoranabuhanga ryabo, noneho ihita ibasanganira mu nzira aho bari bageze, irabazimya, ibaka n'intwaro zose bari batse ubufasha bwa Congo. Congo yari yabohereje, izo zose zabaye iza M23. Abantu bakunze kuvuga ngo M23 izatsindwa gute? Izatsindwa kandi ibona imitwaro, intwaro zihambaye bya kirimbuzi n'ibikoresho, bakabisigarana, bakongera n'imbaraga, kandi bakaba barafashe ibice byinshi cyane. Ya mboneho kubabwira abantu mwese muri bashya kuri uyu muyoboro w'amakuru, mukore subscribe. Ibindi nababwira ngo Dr Kambanda ibyo yavuze byo ni ibindi bindi. Ndaza kubakorera video. Icya mbere mukore subscribe, mukore like, comment, mucommentinge, ibindi mubindekere, ndaza kubagezaho biteye ubwoba ababyumva ehe.